Ndabasuhuje cyane mwese mukunda mukurikira Hot 250 TV yacu yizewe. Nitwa Isabelle Dusengimana. Iyi supu, iyi potage wayiriye ayita isupu y'igitangaza. Uzabona kenshi mu maresitora, mu mahoteli, ahantu henshi bategurira amafunguro. Iyo ugiye ugize amahirwe ukajya kuri buffet ugasanga bateguye agapotage k'ibihumyo, mushroom soup. Tuvuguta ahantu rwose niho nzajya mfatira ifunguro. Ariko biroroshye kuba mu rugo iwawe wategura potaje y'ibihumyo ya sosi y'umweru iryoshye. Isupu ye ni isupu kubera ko ibifashe imeze neza bitewe n'ibirungo birimo, bitewe n'ibyo wakoresheje bikayiha cya cyanga ku buryo urya isupu y'igihumyo ukavuga uti mana we. Ukahita ukanda kuri subscribe kuko ugiye kumenya uburyo itegurwa, wenda wajya kuyirya uyiguze, ariko ubu ngubu ugiye kujya uyitegurira mu rugo iwawe. Nibyo tujye kurebera hamwe rero. Mbahaye ikaze mwese kuri iyi channel. Nitwa Isabelle Dusengimana. Yego, ibihumyo rero nabanje kubitunganya nkuko mubibona byagiye bishwanyagurika, ariko wowe nujya kubironga uzabyitondere ku buryo ubironga bikaza bimeze neza. Njye rero nagiye mbironga kenshi kugira ngo imyanda yari iriveho. Nabonaga byarahinzwe ahantu hari ibitaka. Abona ko hano birakeye. Ikindi turi buze gukenera rero, turakenera poivro, green pepper ndazikunda cyane mu mafunguro. Hanyuma dukenere igitunguru gitukura, turakenera tungurusumu, dukenere na magi. Ibindi birungo ushaka wabyongeramo ibyo ukunda, nk'abakunda black pepper, white pepper, ariko njye ntabwo ndi buyishyiremo kubera ko iyi supu ndi buze kugaburiraho abana. Kandi urabizi ko black pepper yaba arimo akantu kameze nk'agasenda. Ushobora kongeramo rero ibindi birungo wifuza bitewe n'uburyo ushaka ko ya potaje iza kuba iryoshye. Iyi ni inshyushyu, ni amata y'inshyushyu, turayakoreshamo. Iyo ubishaka wongeramo n'amazi. Iyo ubona isupu ushaka nyine idafashe nk'uko ubishaka. Hanyuma iki gikombe mbikamo umunyu, harimo umunyu nawo turi buze kuwukenera. Turaza gukenera ifarini. Na mamarije azamu. Ubu niyo naguze ubu ngubu. Ushobora gukoresha n'ubundi bwoko bw'ifarini ushaka cyangwa se ifarini ukunda. Aya ni amavuta yo gutekesha y'ubuto asanzwe. Kimwe n'uko ushobora gukoreshamo huile d'olive cyangwa se olive oil, nayo iba nziza cyane ku muntu ugiye gukora potaje, cyangwa se ugakoresha marigarine breba. Abantu bakunda potaje irimo iriya mpumuro ya marigarine nawe wayikoresha nta kibazo kandi bikagenda neza cyane. Icyo duheraho rero ni ibihumyo. Turahera ku bihumyo tugenda tubikatakatamo duto duto. Bagatakatamo duto duto rwose kugeza byose tubirangije. Ibihumyo rero tumaze kubikatakatamo duto duto kugira ngo bize kutworohera kuyikoramo potaje. Murabizi ko potaje aba ari isupu ifashe.
turakata bya birungo rero birimo igitunguru gitukura na tungurusumu turagenda dukatamo duto duto turakata na poivro tumaze rero gutegura ibirungo turakurikizaho guteka ha twageze ku isomo nyirizina rero fata isafuriya yumutse ushyiremo amavuta make aza guhisha cya gitunguru cyangwa se ushyiremo marigarine breba mu gihe ariyo wahisemo gukoresha cyangwa ushyiremo olive oil mu gihe ariyo wahisemo gukoresha nkoresheje rero aya mavuta asanzwe y'ubuto buri wese yabasha kuyabona ku muntu ukora n'amavuta y'inka ushobora gukoresha amavuta y'inka bata nabyo bikamera neza bikagira impumuro ku muntu ukunda amavuta y'inka nayo numvise ko wayakoresha hanyuma turategereza amavuta ashye namara gushya turashyiramo igitunguru cy'umutuku poivro ndetse na tungurusumu turabishyiriramo icyarimwe hanyuma tuvange tubone ko bya birungo byacu bifashe ku mavuta isupu rero y'igihumyo iba ari isupu yuzuyemo intungamubiri ku muntu uzi akamaro ko kurya ibihumyo benshi bita inyama ikindi kandi ushobora gukoresha ibi bihumyo umuntu ahinga afata intuza imigina akabihinga neza nyine mu rugo cyangwa se ugakoresha bya bihumyo byimeza hari ibihumyo byimeza bakundaga kwita ibyobo sinzi niba bikunda kuboneka ariko ukitondera mwene ibyo ngibyo utahinze ukamenya niba ibyo ubonye ari ibihumyo biribwa kuko habamo n'ibiyege bitaribwa bishobora kugutera uburozi biba bifite uburozi bihumanya reba rero ibihumyo byizewe urabona ko igitunguru cyacu na poivro byamaze guhindura ibara cyangwa se amavuta yamaze kubigeraho turakurikizamo gushyiramo bya bihumyo maze tuvange urabona ko ibirungo rwose ukunda gushyira mu masupu wabishyiramo washyiramo puwaro ushobora gushyiramo puwavuro nyinshi ushaka ko ririya bara riza kubamo ryinshi ushobora gushyiramo ibitunguru byinshi urabona ko rwose ku bijyanye n'iyi potaje nta tegeko ribuza umuntu kuba yashyiramo utundi turungo akunda mu masupu turashyiramo n'umunyu mukeya kubera ko turi buze no gushyiramo magi turashyiramo akunyu gake dukomeze tuvange ibihumyo bihita byibyarira amazi yabyo kanya ndapfundikira nze kubereka
dushyiremo na magi. Aha ni na ushyiramo twa turungo nakubwiraga twifu ka black pepper kaba keza muri iyi supu. Ndetse ushobora gushyiramo white pepper, iba ari bimwe nuko bitandukaniye kuri ayo mabara. Kamwe kaba kajya gusa umukara kandi gasa umweru. N'utundi turungo ushyira mu masosi, nyuma tugakomeza tukavanga. Yandi nababwira, urabona ko ibihumyo byibyarira isosi yabyo. Turapfundikira bibanze bishye. Voilà. Murabibona ko isupu yacu iri kugenda imeze neza cyane. Ahangaha rero itangira no guhumura, ku buryo uwigeze gukonsoma cyangwa se uwigeze kurya ku isupu y'igihaza potaje y'ibihumyo ahita avuga ati hari ahantu bateguye ibihumyo. Ndabona ko ibihumyo ni nk'imegeri. Imegeri murazizi, imegeri cyangwa se imboga rwatsi biratuba. Urebye umuntu waguhaye rwa ruparato rwa bya bihumyo bibisi, ukareba ukuntu twize tungana. Ndabona ko biratuba. Hano rero ibihumyo biba byahiye, tugiye gushyiramo ifarini. Tugiye gushyiramo ifarini, nabwiye ko ari isupu iba ifashe kandi igomba kuba isa umweru. Turashyiramo ifarini kubera ko rero iyi sosi irimo hano urabona irahiye yabize, kugira ngo wirinde ko ya farini iza kuhita ituma bifatana. Ushobora kuyishyiramo ari ifu bigahita bifatana bikakugora kugenda uyifatanura. Turafata ifarini tuyikorogere mu kantu n'amazi. Fata ifarini uyishyire mu gasahani. Ibiyiko bibiri birahagije, ariko nanone biterwa n'abantu ugiye gutegura iyo potaje uko bangana. Hanyuma turabanza tuyikorogere ku ruhande tubone ko inoze. Turayikoroze, imaze kunoga turasuka muri rwa ruvange. Ushobora kuba udakunda gukoresha ifarini ariko ufite creme fresh, wakoresha iyo creme. Iyo creme nawe yagufasha kubona potaje rwose imeze neza. Banze dukoroge, urabona ko ya farini ituma ya supu yacu yegerana ifata kandi ntihazemo ibibumbe kubera ko twabanje kuyikoroga. Urabona ko bijya kumera rwose nk'umutsima. Iyo bimaze kumera gutya rero duhita dushyiramo ya mata. Biri kugenda bimera neza cyane, nyuma tuvange. Ushobora kuba utanywa amata ariko ukunda potaje y'ibihumyo, wakoreshamo umufa. Umufa w'imboga. Umufa w'imboga ni uba mwiza cyane kuri iyi potaje. Hari ukuntu ufata imboga nyine ukazitunganya neza, y'amazi yazo akaba ariyo ukoresha mu guteka amasosi cyangwa se amasupu atandukanye. Kimwe nuko ushobora kuba wikundira akaboga ugashyiramo umufa w'inyama ari kugira ngo ushyiramo amata. Komeza ukavanga. Hano turongeramo andi mazi. Nabikubwiye ko ushobora kongeramo amazi cyangwa se ukongeramo n'inshyushyu mu gihe wikundira potaje igizwe n'inshyushyu gusa. Inshyushyu tuyishyiramo kugira ngo cya cyanga kiyongere. Voilà. Komeza ugacunga, ubundi tukareka bikabira. Ye bikabira, ducunga kugira ngo bidashirira munsi.
noneho rero reka mbabaze kandi mumbwize ukuri umuhumuro w'iyi potaje mwese muri kumva uzi ko iyo itangiye gutogota ahantu hose tawumva rwose iyo mpumuro ukumva ugiye kwirya iminwa twebwe ariko ubu ngubu turacyayitegereje ntabwo iratungana neza ariko urabona ko iri kubira tegereje ko yafarini ishya yumye bigashya neza amata agashya ibirungo bigashya neza muri rusange ubundi hano potaje iba yabonetse hari abakunda potaje imeze gutya ibihumyo nyine n'ibindi birungo washyizemo biba bigaragara ku buryo wayihekenya ariko noneho abakunda ya potaje ku buryo uyiriye asigara asiganuza avuga ati iyi potaje iteguye mu ki nibyo tugiye gutegura rero kugira ngo ibe ya potaje nziza yuzuye yayindi usanga kuri hoteli yayindi usanga kuri bife ukavuga uti potaje ni uburyohe hashize akanya rero ya potaje iri kubira turazimya hanyuma dutegereje ibanze ihore tubona uko tuyisya turategereza ibanze ihore ntabwo wahita uyishyira muri blender ishyushye gutya ushobora gutuma ya blender ishya ugomba kubanza kureka intuza ubushyuhe bukagabanukamo rero bimaze guhora dukurikizaho gushyira muri blender hanyuma tugasya hano agafaransa kose uzi ubundi uragakoresha nta kibazo kuko ibyo wateguye biba byagenze neza dushyire mu gasorori iyi potaje rero ushobora wenda kuba ukunda yenda ishyushye cyane wayisubiza ku ziko ukayisubiza mu isafuriya ukareka ikabanza ikongera igashyuha ukayirya nyine ishyushye ariko hano ikirimo agashyuhe ntabwo ubushyuhe bwashizemo hanyuma rero karibu ku meza dufite potaje ebyiri abana niko bajya bavuga ngo potaje ebyiri bashaka kuvuga potaje z'ubwoko bubiri hari ya yindi idaseye hari na ya yindi twabanje kunyuza muri blender tugasya ubwo rero buri muntu ahitamo iyo ashaka rwose nta kibazo iyo akunda imuryoheye ubona ko hano rwose mu gikoni cyacu igikoni cya hoti 250 tv yacu yizewe amahitamo aba ari ayawe bitewe n'ifunguro ukunda nyuma tukagirana ya potaje iseye mwabibonye ni umuteguro rwose umeze neza cyane hano potaje urayirya akunzwe kakaza iyo ufite n'agasenda ukemerewe cyangwa se ugakunda biba mawe karibu karibu ni ku meza
potaje ikajyana na sandwich imeze gutya. Sandwich yoroshye ni kuvuga gahoro. Hanyuma iyi ni ya yindi iseye, ya potaje iseye ifashe imeze neza. Potaje ifite ireme niko bavuga. Hanyuma rero iyi ni ya yindi idaseye. Ukundi iyihe turyoherwe. Buri wese rero wakurikiye iyi videwo akayikurikira guhera itangiye kugera irangiye, yamenye uburyo wategura potaje y'ibihumyo. Potaje iryoshye imeze neza cyane. Nugende rero udakanze subscribe ukagusangiza abandi iyi video kugira ngo izagere neza. Hanyuma karibu ku meza muze dusangire rwose, biragenda neza cyane. Potaje iyo ifite ireme do ukozamo umugati gutyo ukaza wambaye. Kamera kuri iyi ngiyi iseye kayandaza kukiyongeza. Potaje y'igitangaza pe. Niyo bavuze ngo yacu yizewe, ibi ngibi tuba tuvuga. Funguro wateguriye mu rugo iwawe ryizewe, riryoshye, rimeze neza cyane. Namwe nimwakira abari hafi rwose muze dusangire kuri potaje. Ariko mbonereho no kubashimira mwese twabanye mu gutegura iyi video. Benshi murahita mwitegura. Mubigenze kuriya uzambwira uko iyi potaje uzumva imeze. Ndabakunda cyane. Bye bye.